Reka twerekeze I Paris mu Bufaransa nyuma yaho ibiganiro by'i Rwanda. Ibiganiro by'i Rwanda biheruka ku itariki 14. Twari gukoramo umwanzuro w'ibyagombaga kugikemura ibibazo byo mu burasirazuba bwa Congo. Urumva? Ifatashyezeho ntagare yagomba gushyira yari kumwe na Kisekedi. Yavara iyi. Makoro ngagiye kuba umuhuza none. Makoro agiye kuba umuhuza ariko azakira buri umwe umwe ku giti cye. Yari kuko n'ubundi se abandi ko bari abakundi nawe yari umuhuza muri Angola. Aho se njya nibaza. Babakiriye bombi. Uti byagenda bite? Teta tete. Byagenda gute? Hariya se. Buri impamvu babahisemo umwe umwe hari impamvu mu bigendanye na politiki. Njyewe ntazi. Ashobora no kwimagina ngo ntuzane imagine ngo byagenda gute ntako byagenda n'ubundi ibidashobotse umwanzuro utabonekeye umwe ku wundi muri na babiri ntibyashoboka niba ari oya nzakomeza mfashe FDLR ntago ageze hariya avuga ati ngiye kuyaka intwaro ntibibaho nakomeza agatsimbarara none se ubungubu twizere ko ubungubu twizere yuko hari icyizere ushobora gutanga urabyibuka perezida Emmanuel Macron ubwo aheruka I Kinshasa yabwiye Tshisekedi ambwira ngo ntimugafate ibibazo byanyu ngo mubyegeke ku bandi yego aka kanazongera akamubwire Tshisekedi icyo gihe yarababaye speech byara ewan umuperezida yarababaye kuko yarizeye yuko Macron agomba kumva ibye ariko Macron amwereka yuko atagomba kubyumva icya mbere cyo Macron burya umunyapolitiki nyawe yumva ikibazo aho kigomba kuri kandi agahagarara ku kuri hazanamo ibintu byo kurya iminwa sibyo bagiye guhura rero mu nama ya 19 y'umuryango mpuzamahanga w'ibihugu bikoresha igifaransa la francophonie no Burundi buzaburimo Burundi nyine bukoresha igifaransa Burundi bukoresha igifaransa uzi ko muri kano karere ari twebwe ni Burundi na Congo gusa Tanzania ntabwo bari. Ah nijyo nta nicyo mwana avuga. Tanzania bakoresha icyongereza rero. Bakoronijwe n'abongereza rero. Bakoresha icyongereza na Uganda. Kimwe na Kenya. Ni nayo mpamvu bura nibura baba bafite nibura agahenge. We ni ukuvuga. Abantu bakoreshwa n'abantu b'Ifaransa. Dore uko ibintu bimeze. Ni ukuvuga ngo ibihugu byakoronijwe n'ubwongereza. Nta kibazo bifite bya. Nta kibazo na kimwe bifite. Kibigendanye n'imibereho bigendanye. Kandi no ugasanga ibyinshi wabuze impamvu uyu munsi wumva ngo hari ibihugu runaka bitagira abaperezida ibihugu byinshi bitagira abaperezida ni ibihugu byakoronijwe n'abongereza ibyinshi bitagira abaperezida ni ibihugu byakoronijwe n'abongereza noneho abongereza bakaba ari bo baba managinga babaha n'umurongo wo kugenderaho kandi bikubahirizwa none se abafaransa byaje kugenda gute kugira ngo abakorerwa n'igihugu n'abafaransa bisange muri ibi bibazo by'intambara I Rudaca abafaransa n'ubundi kuva na kera twahera mu mateka ya Napoleon Bonaparte n'ubundi yari umugabo utavugirwa mu Bufaransa ntabwo cyari igihugu kivoge abafaransi ahari hose mu matware bageragamo bifuzaga yuko nta wundi muntu uri buze kuza kuhategeka abafaransa bifuzaga gukora buri kimwe cyose abo bakoronije bakumva yuko bakomeza kuba abacakara babo bakabategekesha igitugu bakumva ko bakomeza kuba abacakara babo igihe cyose niyo mpamvu rero abo bakoronije ntabwo ubukoroni bwarangiye ubukoroni ntibwarangiye dufite repubulika ariko repubulika ntikuraho ubukoroni kuko iteka n'ubundi wagukoronije hari ibyo gutegeka hari ibyo gusaba gukora ariko ubu twebwe twabavuta turimo turashaka turimo turabigenda dusohokamo twebwe tugeze kure politiki ni umukino ukomeye abyumvise kandi politiki ni umukino politiki ni umukino ubamwo amayeri menshi umuntu atakwicara ngo dore twebwe bwa mbere na mbere kuri utangiye gusohoka kubisohokamo ubu bukoroni kandamiza umuturage kandi urabibona ndabeshya mu mashuri yose benshi baravuga barigisha icyongereza ijana ku ijana uko mwagiye muri Commonwealth iyo mutajyamo se mbere ntabwo amasomo yigishwaga mu cyo mu Gifaransa siko byari bimeze tuvuyemo se twasubira mu Gifaransa niko mugomba gusubira aho twajya niko bimeze aya ni amasezerano u Rwanda rwasinye sibyo urwinjira muri uyu muryango w'ibihugu bikoresha ururimi rw'icyongereza Commonwealth ese kwinjira muri uyu muryango
byatanze musanzu iki kugihugu cy'u Rwanda ubona hari akamaro bakomeye kwinjira muri umuryango byatanze ibihugu bikoresha igifaransa n'ibingahe ku isi ibyinshi ko ari icyongereza nyine bana batangiye kubigaranzurega byinshi n'uko uvuga hari uko ni imiryango iyi miryango igenda irutana imbaraga igenda irutana imbaraga mu byashanye twigeze kugaka kuri OTAN n'indi yitwaga WTO wari umuryango w'ubwirinzi bw'ibihugu byo mu byo muri Aziya wasenyutse ute ngira ngo urabyibuka Louise Mushikiwabo ajya kuyobora uno muryango w'igifaransa uri bukunda induru zavuze hirya iyo ngiyo hirya muri bya bihugu bikomeye ku isi bati ni gute umuntu uba mu gihugu gitangiye kuva muri gahunda y'igifaransa aza kuyobora umuryango baravuga bati ntago bishoboka ntago bishoboka ntago bishoboka basanga koko arabyemerewe yuje n'ibisabwa n'abatsinda ku manota ku rwego rwo hejuru urumva abakubitira hari ibyo ngiyo za pare zatuza nako za Buruseli za hiryo abarabayoboye manda ya mbere na manda ya kabiri sibyo hagiyeho n'iya gatatu ndumva ntago nanabitindaho yakongera akabayobora ariko ibihugu byagiye bikoronizwa n'u Bufaransa ni ibibazo gusa kubera ko uyu munsi abafaransa ntibabifuza ko urundi rwabo rutakara n'umuco wabo none mu Rwanda ruzatakara Uwe rwaratakaye. Ni ukuvuga ngo uyu munsi za division kuva 2009 hari bitabo twigeragamo kera inkoranyamagambo kuva 2009 u Rwanda rukimara kwinjira muri Commonwealth igifaransa cyagiye pembe abakigaga bisa naho birangiye ari kuva mu kintu kakivamo mu kintu n'umujinya n'agahinda gakomeye bisa naho birangira none twimika Commonwealth uyu munsi niyo mpamvu ndaguhurugiye uyu munsi nk'abana bize lettre akiga ikinyarwanda icyongereza n'igifaransa ndakakubura 60% asohoka n'igifaransa atazi gukonjega very devare byarangiriye ko nyine ibyo bintu yabyize aho mu ishuri yasohotse amaramasa mu mutwe ni vide nta kintu na kimwe ashobora ku mu mutwe ntabwo ari vide mu mutwe ni vide mu gifaransa ni dukeye mu gifaransa ariko abazi icyongereza dukeye azi kwandika azi kuvuga azi gusobanura abazi icyongereza ushobora kutabimenya byose abana batoya hanze aba hanze aba icyongereza uzakore sondage uzakora sondage cyangwa uzafata umwanya ujye gusura ibigo by'amashuri byigisha izo ndimi uganire n'abantu byibura mu wa gatandatu segonderi hari uyu muntu navuga yuko abatangiye kuba umuntu ndavuga mu wa gatandatu wajya muri kaminuza kona kaminuza zigisha izo ndimi turi kwiga izo ndimi kugira ngo zidufashe muri kaminuza bigisha indimi nk'ubu bwo ntura muri iyi minsi bashyizeho n'umwaka wiga icyongereza kwiga igifaransa kwiga igiswahili umwaka ukora akarenda urangira izo ndimi waba uzifasha koko ibintu utafashe ukiri muto urabifata uri umusaza noneho n'amashuri yigisha mu gifaransa uyu munsi gusa ajyamo umugabo agasiba undi wabyumvishe arahenze ku rwego rwo hejuru mu gihe amashuri bigisha mu cyongereza gusa kuva muri nasari abana basohoka amashuri arahendutse kandi urwo rurimi baruvuga neza n'abandi baruvuga neza pe ahubwo ikibazo nibaza aba bana bavuga barimo biga mu mashuri y'igifaransa agera mu rugo akabura umuntu bavugana papa ntacyo azi mama ni uko grand frère ashwi uwo nta n'uwuhari sister ashwi urumva none se ubwo umwana azamenya ururimi azaruvugana mu gihe nibura umwana wiga mu cyongereza haba rero muri karitsiye none ushobora kumusanga mu kagari ari umwe wenyine kwa kundi abana bajya gukina azakinana nande avugane nande avugane nande icyongereza usanga umwana atangiye kugira agahinda ko kutavuga utegereye ngo bavugane baganire ibyo nakubwiraga nti dushobora kuzakina nka nyombere igifaransa reka twigire ipari oya twaragiye n'ubundi byose tubikomoje i Paris ku by'umuhuro wa perezida Kagame na Tshisekedi n'ubundi iteka muri iyi nama bazaba bicaranye bazaba ari kumwe bashobora kuticarana bakicara hariya
bitwaye iki bikoraho ko ari muri ariko basho no gukicana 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 n'iki bizaga politiki ni politiki erega bagana suza usesigira ibintu bishobora gutandukanya abantu bundi abakongomani n'abanyarwanda si bamwe usibye politiki nyine ziraho ngaho uri zivuga ngo ngiyewe nudakora ibi ngibi ndagukuraho n'iyo wagushyizeho mu nyungu za buri umwe wese niyo mpamvu nakubwiye uriya mu Rwanda hari demokarasi navuga isesuye nubwo u Rwanda rwakoronijwe na Belgique na Allemagne byose bivuga mu rw'igifaransa uyu munsi tukaza kujya muri Commonwealth 2009 ariko ndaguhorogera Congo yakoronijwe nanda si umubiligi si igifaransa akoresha ubu ninde uri gutegeka se si umunyamerika azamwikuraho bigoranye si umunyamerika uri gutegeka bigoranye wumva uburyo rero uyu muryango w'ibihugu bivuga ururimi rw'icyongereza ufite ingufu ziremereye kurusha abigifaransa kuko ni ukuvuga ngo bano b'icyongereza bo bafite ikintu nakwita amampire yabo bavuga bati twarayakoze turayakanyaga turayakomeza ntashobora kujegaga burya y'umuntu mu gihe usanga afite n'umubare bakomeye ku rurimi rwa n'umubare mwinshi w'abantu bamukurikira atandukanye nawe undi muntu ufite abantu bake n'ose abantu bavuga igifaransa ni bangahoze ni bake ibihugu z'ibi ni ibyo bihugu nka Mali bivuga igifaransa ni Burkina Faso bivuga igifaransa ni Niger bivuga igifaransa ni Chad urasanga ari bingahe muri Afurika bivuga igifaransa na Congo bakivuga nabi na Madagascar n'u Burundi hano hepfo bakivuga nabi Burundi se aya Burundi igifaransa barakize bakize i Burundi igifaransa barakize pe baranarusha twa u Rwanda uyu rwonozi twebwe rigari kwena gutura abafrancophone twebwe rek muri abangorofone muri abangorofone ariko iyo moye kuri francophone nta nubwo tuzasa ahubwo tuzasubirayo bakubwiye ngo ukigi uyu munsi ku myaka yawe agisa sinzara nagiye cyo kwa ni na sono sio na nini barambaza ngo harya izina ryo wajyaho zagisa ntajyaho nyinshi ariko mu cyongereza ntabwo tujya dudushyiraho utwo tuntu kuko ushobora guhakora amakosa menshi igifaransa nta mikino kigira nta mikino kigira amategeko arya ni 15 itegeko ni 15 nta mikino kuko twaje twigaga ari 16 agakosa kamwe bagukubitira uvuze irindi jambo niba hari agomba kujya aksa egi ukashira harengo imeze gutya nimeze gutya ukashira circumflex ibintu birazambye ubwo uvuze ibindi bintu nyine kuko otogene uze kuna ari nyinshi ni hebyiri kandi zose kuri e kuri za enye ngaye nguko nuko bimeze ngira ngo rero muri inama abakuru b'ibihugu byombi bazahurira muri inama Macron ugiye kubajya hagati nk'umuhuza yego ubushize ubwo perezida w'u Faransa yazaga muri kino gihugu cya Congo akigerayo bakimara kumwakira bakimara kumuha ibyicaro ntana yari baranywa baramwakiriza batangiye kurega u Rwanda yego urabyibuka ariko ndabyibuka rwose bati nubwo mutubona gutya ntabwo duhumeka tumerewe nabi u Rwanda rutumereye nabi yerere byose bw ijambo rimwe gusa Macron yashubije Kisekedi yaramubwiye ati ntimugafate ibibazo byanyu ngo mubitwerere abantu ashyiraho akadomo umugabo uyobora Congo ariwe perezida ubungubu mu gahinda kenshi n'umujinya mwinshi ntabwo ashimishijwe n'ibyo Macron amubwiye ngira ngo barabyibuka bakurikiranye iyi disikuru ntabwo byamushimishije se wabonye amuvira ku butaka byari bikomeye ariko byanze bikunze byumvikane ko Macron azi Congo arayizi neza Macron azi u Rwanda araruzi neza ubwo rero icyambere cyo ibi byose byabaye abafaransa bari hano mu Rwanda urabyibuka evuderezambuka hariya abafaransa nabo baba bambutsaga bakabajyana bakabagezayo babaha inzira ubwo yareke ataze kandi abari bayoboye abari bari mu Rwanda igihe baracyahari na n'ubu bamara mubwiye bamubwiza ukuri
bari mbwira ati bari abantu bariyo hanze gutaha oya gutaha byo gutaha byo urwanda ntirwanze ko bataha nyine banze gutaha nibo banze gutaha ariko ubwabo nibo banze gutaha ku mpamvu n'ubushake bwabo nawe zombo ni kinyamakuru Africa Intelligence kitiki ndaje giteze kirategereje nko ntegereje gitangaza ko Macron agomba kumvisha ba president bombi Tshisekedi ndetse na Kagame w'u Rwanda kubahiriza n'ubundi bimaze igihe biganirwa mu biganiro by'amahoro bya Nairobi ndetse na Rwanda Rwanda ariko se bya Rwanda ibya Rwanda ko byarangiye nta mwanzuro bifashe nta kintu kimenyekanye ariko birahari ibya Nairobi byarabaye ngo birahari ibiheruka se hari imyanzuro wambi ibiheruka hari imyanzuro wambi ari kikinshasa cyagabuka kikinshasa utwe nabi turebirimo kuko ejo nahoze nanabona nduhungire he byanditse kuri X yavuze gusa ku bya FDL ibintu yarari ni wese se wari uri se wari uri ariko burarabizi no sasinyaka ku 2005 ahubwo none mbona yikoma ikinyamakuru Africa Intelligence avuga ko ngo cyatangaje bitari ahubwo nawe ahubwo ngiye kubona mbona nawe bigarutseho je bindi twavuze bya Teresa Kayikwamba hote utwatsi byo kurwanya FDL mbona ndubungiye nawe bivuze Africa Intelligence ni iki yabeshye ahubwo se ahubwo we yari kutubwira niba iba yarabeshye akatubwira ukuri akatubwira iby'ukuri no se yarabivuze ahubwo Africa Intelligence jya kuri X ye urebe jya kuri X ya nduhungire urebe zareba hejo wari kumva kandi bya Africa Intelligence yatangaje nduhungire n'ibyavuze by'uko Teresa Kayikwamba n'umundi yataye utwatsi byo kurandura umutwa FDL niko cyavuze ariko uyu munsi se gura kwa Tshisekedi na Kagame Kinshasa isabwa ibiganiro na M23 ariko ikanga kubyemera Kinshasa irasabwa ibiganiro na M23 Kinshasa uyu munsi ku munsi w'ejo bavugaga ko bagiye gutegura ahantu M23 igomba kuruhukira ndaye buri tujye gukomerezaho ku munsi w'ejo umuvugizi wa leta ya Congo Patrick Muyaya ati ubu ngubu ibintu byose byararangiye byagiye ku murongo igisigaye ni ugutegura aho bagiye kuruhukira ariko Muyaya nubwo ari umuvugizi wa guverinoma Muyaya yagize ngo nyine aho bagiye kuruhukira basubizwa mu buzima busanzwe ntabwo bishoboka barasubizwa mu buzima busanzwe se bemeranijwe iki bumvikanye nubwo mbere se bivuze isi inshuro ya kabiri ubushinzwe ko bari bagiye kubajyana hafi y'ibirunga yongeye ngo mu bintu by'ibintu bari bagiye kubakayo bitari ntabwo babakundi bakabatera utwatsi bakabaseka cyane ngira ngo byavugiye mu nama yari yabereye i Nairobi muri Kenya murumva yari ku mwanzuro ngira ngo wa gatatu niba atari uwa kane ku rupapuro rwabo rwa mbere rw'uko imitwe yitwaje intwaro number 1 M23 bagomba kwamburwa intwaro bakajyanwa mu kigo mu kigo buri muntu wese yahise ategereza ngo abano bantu ni impinja bagiye gufata nk'ufata uruhinja bagiye kugera gute bati se koko nibyo bati M23 yatsinzwe iramanitse amaboko bura niko babyemeje bati ni ibyanga iraraswa ariko birangira uko ntabwo bishoboka ko M23 yajyanwa gutyo gusa ngo usubizwe mu buzima busanzwe hari ibyo yasabye leta ya Congo erega M23 nibanza no gusubira mu buzima busanzwe ntabwo babyanze ahubwo basabye ko habaho ibiganiro hagati yabo na guverinoma ya Congo ibyo basaba byakubahirizwa abashyirwa mu nzego nkuru z'ubuyobozi bagashyirwamo abashyirwa mu nzego za gisirikare bagashyirwamo abandi bagomba gushyirwa mu buzima busanzwe bagashyirwamo ese ibyo bintu byarabanye oya Muyaya ati ni gahunda igomba kureba imitwe yose yavuzemo yose mpita avuga ngo ni kiriya gika cyose mpita ncamo umurongo w'umutuku nkakiramo n'umusaraba yose se yashyizeho wanda yadashyiraho yose kuko yose impamvu mvuze ngo ntago mpita ikiriya gika cyose nshaka kugikuramo hariya kubera akajambo yashoje inyuma agira ngo yose kuko FDL ntiyayikoraho ntabwo bishoboka ku buryo bari kurasa FDL
buriya ngo barababwiye ngo leta ya Kongo yabwiye FDLR itu umunsi uyu tuzaza kubarasa bati muzabe mwagiye mwa bicucu mwe twebwe turase tugaragaza yuko twarasha kandi koko bagiye mbere kandi koko niko byanye none FDLR barahunga wumva kuko amasasa aravuze babwo atakuzi ko bya bintu birise koko utundi abantu barabyumva ngo basere ariko umvaga wadebyo kandi hano twabikora hano twicaye kuri ameza ngira ngo ndabyibuka naravuze ngo nari kubaje nti ibi ukibona ibi bintu iyi nkuru titre yonyine wabyakira ute umvisha ari ukuri cyangwa ari ibihuha barimo bashaka kujijisha sinakubwiye ko bari kuyobya amahanga ahubwo noneho bazana mu RDF ngo RDF ngo ibiri inyuma RDF ibiri inyuma gute sari wigeze wayemera mwigeze muyiha uburenganzira bwo kwinjira muri Congo ngo uzira se FDL ariko byo simbona M23 Theo tutabeshe yashyize hasi mu yaya avuga yuko ibigano byabereye i Rwanda ngo hafashwe umwanzuro ko M23 ugomba guhagarika imirwano kujya mu nkambi yabugenewe nyuma barwanyi bayo bagasubizwa mu buzima busanzwe ibyo rwose ndakakuroga ibi ngibi urundi rucabana imyanzuro y'i Rwanda yakwemeza ko M23 yahagarika imirwano ariko se gutyo gusa M23 ibyisaba byo yabihawe ariko se we ntabwo tubizere ntabwo tubizi ntabwo tuzi icyari gikuwemo kuko byageze ikinja zabipfundikiye n'intumwa yatumwe ngo nta makuru ifite ibyaza Tete Antonio ayo ngo ntabyaze jekareko ngo uri bya M23 na leta y'Kinshasa byo biracyari agaterera nzara biracyari agaterera kugira ngo bashyire intwaro hasi zamba abahungu kujya bashyira hasi biragoye biragoye ngira ngo kugora nta nubwo ari no kugora gusa kuko biranakomeye kuko iki gihugu cyitwa cyitabaje ibihugu agahishi ingabo agahishi abacancuro abasivile babaha ibikoresho gakondo babaha ibikoresho biturika bagera gute ngo bajye kurwanya umutwe M23 byaranze neza biranga nibagera cyokora reka dutegereze Ubufaransa ni igihugu gikomeye sibyo ni igihugu gikomeye ariko ntabwo ari kwigifatira imyanzuro Afurika muri kano karere erega Ubufaransa nkureba bino bihugu nka za Mali za Burkina Faso bamaze kubashwishwa uburezi bati mutuvire ku butaka bwabo bagiye kuba Burkina Faso yarababwiye ngo ukuntu mwaje murabyibuka waje wambaye agashati kamwe bari kugenda Traore ntakina ibirombe mubidusigire ni ibyacu mugende tuzishyiraho abari mutarakize mwarasibye uyu munsi rero niyo mpamvu ubona ko Ubufaransa bwatakaje ijambo rikomeye kuri Afurika mu bihugu byinshi bya Afurika ariko nibura burashaka ko bwongera kugarura igitinyiro cyabwo muri bimwe bishobora kuba byavuga bikumvikana ibyo rero kuvuga rikumvikana ntabwo wabirizana muri kano karere byagorana kuki byagorana ibihugu bya kano karere wenda reba ubushize bwezaga muri Congo yababwiye ko ibintu byose bikora bidashoboka bagomba gukemura ibibazo byabo aho ngaho kugira ngo bagere gutya bicare ku meza buki byose byagorana mu gihe kitse kidatuma atamwumvise atumvishwe ipari ako kumvuga agomba kumvuga niyo mpamvu azaganira na Tshisekedi byihariye nyuma akaza no kuganira na Perezida Kagame mu buryo bwihariye ariko bazadufasha imyanzuro bayo ahubwo w'ibyifuzo yifuza makoro yabyemera ahubwo makoro ashobora kutabyemera yibeshya akabogamira ku ruhande rumwe byabirangiye byose ubushize yafashe impande zombi arahagara avugisha ukuri avuga ati abanyekongo mukemura ibibazo byanyu mwibyegeka ku bandi ndizera ntashidikanya ko n'ubu kuri iyi nshuro ntabwo ari kera se ejobundi ku itariki enye kwa gatanu aturuka kabiri harya kwa gatanu ewe we ndongeye niriwe none ni kuwa gatanu kubera ko
ndongenera ibipare wenda harya nakora sinamera nko murangora nako iyo mara ni kuwa gatanu no kuwa gatandatu ko bizaba iminsi ibiri wenda kuwa gatandatu ho nta kibazo kuwa gatanu kuwa gatanu kuwa gatandatu wenda kuwa gatanu nshobora kutagira icyo mbonamo ariko kuwa gatandatu mu gusoza nta kibona ugutandatu mu gusoza cereka niba wazaganira n'abagabo bombi inama irangiye ugomba kugana inama irangiye uko byagenda kose erega buriya na mbere ho na mbere yuko inama inatangira hari ukuntu abakuru b'ibihugu bagira gutya bakabanza bakaganira ariko baganira rusange basanye amakuru mumeze mute kari muri pari babakira ese Tshisekedi na Kagame mumeze mute cyangwa se Kagame na Tshisekedi iyo ngiyo mu burasirazuba yo muhereye y'ibwizi ibihugu byanyu bimeze bite ku buryo abantu banza no kubinjiza muri mudu y'ikiganiro mushobora kuzagirana birumvikana kuko ntabwo wajya guhuza abantu umwe atahawe undi mwaramutse umwe atahawe undi muraho ko maze igihe kinini batabonana ngaye nguko ngira ngo reka dutegereze ni kuwa kane no kuwa gatanu no kuwa gatandatu ubwo ibizavamo tuzabagezaho ku wa mbere ntimuzajye kure cyane ntimuzajye kure byamera nk'ibya Rwanda mu bushize ukuntu baturi twananuba ntabwo turamenya amakuru ari Rwanda se ubushize se kintu twamenya Rwanda se wamenya iki sinabuze nkubwira ibyo nduhungire we yanditse we hari icyo yatangaje yasomye ibyo African Intelligence yanditse yari ahari nyine ariko hari kurusha amakuru yose atajya ahagaragara hari kuba yari ariyo akabwira ngo ibintu tubitangaze tubiceceke byanze bikunze bigomba kumvikana Patrick Muyako yabivuze arabeshye ko ibiganiro bya Rwanda byanze ko Muventu rugomba guhagarara arabeshye Muyako arabeshye atese atabeshye arabeshye atese umuvugizi wa guverinoma kujya uranze arabeshye ugushaka kuvuga yuko umuntu uvugira guverinoma azara akajya kubeshya rubanda ubwo noneho reka ubwo noneho bazazi bakwa hanyuma kuri nukwandese nuko abatarabivuze fazari wako nuko abatarabivuze fazari wako icyuzuzo k'ibintu bitazaba Therese Kayikwamba ko yero yaravuga ati urwanda ni ruve muri ibi bintu bya FDR Kayikwamba nareka sanabwi abanyekongo barivugira pe nime nakubwiye ne najya ngubwiye ni hari inama z'umutekano z'igisirikare cya Kongo imyanzuro isinyirwa muri karitsiye ubwo ndavuze ngo umuntu amuturage wese muri ako gace abafite imyanzuro nako mu gihugu cyose abagomba kubimenya nyine kandi n'abayirimo batayizi yose ariko umuntu urandi yose abayizi yari we agomba kubimenya none se wambwira ngo Africa Intelligence ibikura ibikura muri iyo nama iba yohereje y'abanyamakuru umva nkubwire wapi wakenera amakuru kayabo muri Kongo ahantu harimo igihugu cya Kongo ntabwo wayabura amakuru wayabura ahantu harimo igihugu cya Kongo ni wayabona none se ya nama yabereye mu Rwanda yabashinzwe iby'ubutasi twayakuye kuri Afurika ku munsi waka kuri Afurika ibyabaye kuri Afurika Intelligence abantu bagiye ho gutya kwari twiciye hano ibintu byabaye ryari nimbaza kubaza ariko ubanza witonde neza ari uko nashobora kubamo ibintu iki byose ngareka itonde kera kabaye mbona n'ibindi binyamakuru ibyo ngiyo byabende nyine ibona amakuru mu buryo bw'ibanga nabo barandetse kandi ibintu nibyo ntegereza ino ko babivuga wigeze ubona nta mikino wigeze ubona hari uwo mu Rwanda ubivugaho ashaka iki abivugaho ashaka iki impamvu batandi batabivuga abanyarwanda bafite ubutasi bwo kurwa rwo hejuru icyo ni kimwe impamvu batabivuze ni uko babonaga ibyo bagiye gutangaza bitazigera bikorwa oya siravuga ngo bitazigera bikorwa buriya abanyarwanda hari amakuru dukwiye kumenya nayo tudakwiye kumenya amakuru ajyanye n'ubutasi ntabwo bazaza kukubwira ngo twebwe ngo ubutasi bwacu ngo bwatweretse no ndaguha urugero ubutasi bw'u Rwanda bujya kubura Repubulika Demokarasi ya Kongo ibya FDR n'ibiki byose twabimenya hacyo igihe kingana gito si uko ibinyamakuru mpuzamahanga byabyanditse nyine ko tutabimenye twebwe cyangwa ibyo wacu hano imbere mu Rwanda abanyarwanda bagira ibanga none se yabitubwira none reka tuzone ngo batangaje ngo ni biko bagiye gore bikazagenda gutya na gutya nibibe nkuko no nta cyabaye ubundi uba witeze iki urumva nta mpamvu yo kuvuga ibintu uzi neza ko bitazashoboka reka bara bara niba uryo ukaryama abaturage bacu turagira reka abaturage bacu bafite umutekano nta kindi nubwo duhangayikishijwe n'iranitwe murumva ariko ntabwo tubujye gutangariza abanyarwanda ibintu tuzi ko bitazashoboka imitwe yo nta gihe itazahangayikisha bishoboka imitwe nta gihe itazahangayikisha kuko imitwe yo ivuka buri munsi reka nkwereke
imitwiravuka iyi si ntureba hari ukuntu byanditse bitubwira ngo Yesu ngo ku munsi ngo w'imperuka ngo azaza ngo nk'igisambo azaza atunguranye ariko atunguranye Ebi sambo basigaye barukubita wa mugabo ndaje ndakoreka ikintu gisambo n'ubundi bakigizano hehe yewe we uri kumva ndaje nkwereka igisambo byo kuvuga ngo kizaje ashobora kuyobera ngwaza zatunguranye kandi koko reka nkwereka uburyo reka nkwereka uburyo ibi bintu by'intambara nabyo bitungura ngaruka inyuma aho yabaze ntabwo yitungura uretse gatoya ngaruka aho gato inyuma uribuka muri covid intera ya distance hagati y'umuntu n'undi Yega nubwo ubwo wambwiraho rirabwirizwa ryavaga ku isi yose ko byabaga ari bimwe ninde muntu wazanaga rirabwirizwa byabaga bivuye he kugira ngo mu Burundi baruko bimeze kugira ngo mu Rwanda baruko bimeze OMS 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 niyo yabizanaga niba koko ari OMS yabizanaga ikabibona ko ibyo bintu bishoboka nta kintu kitashoboka utigute abatalibani muri Afghanistan bagize gutya abanyamerika bararwanye ngo barabamaze tayari babaje muri Somalia ntabwo byaka bavuye muri Somalia bari kubarwanya tayari ngibyo ibindi byaje muri za Sudan bivuye muri za Sudan ngibyo barabirwanije ni gute uyu mutwe ushobora kurwanya ukawutsinda ejo ukavukira Kongo ni gute uyu mutwe ushobora kurwanya ukawutsinda Kongo ejo ukavukira muri Madagascar abahungiyeyo muri Madagascar ukawutsinda ukavukira muri Cabo Delgado Cabo Delgado ukawutsinda ukimukira muri na ntabwo abo bantu wabatsinda ngo bamaze bavuga ngo uyu munsi siracyarwana n'intambara z'umwijima ariko umwijima wahe zigihari ntabwo zina ntambara z'umwijima ni intambara zi ziki z'amahoro z'umwijima satani ntabwo ajya akorera ntabwo ajya akora ku manywa burya incuro nyinshi satani ajya kumuzana no akora mu mwijima ntamuzana ntamuzana impamvu impamvu muzana wowe impamvu muzana n'iki niba hari koko yaburase Yabo none ejo bundi twama tuvuga ibintu by'inkuba byibasira ubwoko bwe cyangwa byibasira abantu bamwe ashawe bivuga barahangayitse no babuza gashweshwe bya byo kwangu ki babuza gashweshwe birabikorerwa autobus bakiri birabikorerwa autobus none sinye ndabize aba narakubwiye ngo intambara ziri hanze ahangaha Na nubwo zizanarangira duhora turwana intambara ariko ntizizanarangira gusa uyu munsi intambara ya mbere ihari ikomeye ikomeye imyumvire ake imyumvire y'abandi imyumvire imyumvire y'abandi ko umuturage aba yibereye cyongera mu kwihingira yubyeze ko imyumvire ntara harashaka guhura n'ibya politiki ntabwo ikibazo ari imyumvire hakurya ha burasirazuba bwa Kongo ni abantu bashaka kwirundaho imitungo bo bonyine badasaranyije na rubanda n'abandi bakarya bonyine ibyo bigendana n'imyumvire imyumvire yo kwigwizaho utuntu ubutunzi ubutunzi bwari hakurya nemera yuko ni nabwo umuntu atuma barwana ubundi utagira ngo none se basaranganyije bakamurika amaboko bakajya basangira warumva mu Ventura ujya kurwanira amasisi warumva ujya kurwanira amasisi ijyayo warumva mu Ventura ya kurwanira intara ya Katanga muri Katanga na niko babaye muri iminsi bahagaze amaje niba ari hara mu burasirazuba bw'igihugu kuki ari ho bari nuko ari wari ya wiva kuki ari wari wakagombye kuvuga ngo kuki ntuza Sadek itagiye kurinda abaturage ni Ibrahim ntambara itaragera ngo ntibahagera ibarinde se kandi bafite amahoro n'umuteka kuki leta ya Kongo sitemera yuko muri kira gice mu Ventura rwanamo kiba balkanisation none kuki tabyemera nasumbuye wowe wabyemera aha wakemera ko akamutegeka arimo ko igikoni kawe ngiyo ya nambara y'ubutunzi rero bagatwara ngiyo rero ya nambara y'ubutunzi ugira ngo baramaranira iki se n'ubutunzi uyu ikindi cyakaye navuze kimyumvire ukumva ko uyu muntu ukumva ko uyu muntu atari umukongomani ahubwo ngo ari umunyarwanda ukumva ko uyu muntu ngo mudahuje ahubwo ngo afite ubundi bwoko ngo bahuje buri kanarange gute urukumva intambara ebyiri Kongo ihanganye nazo zikomeye imyumvire n'ubutunzi kandi kimwe kivuyeho byashoboka niba banze bakemure ikinyumvire buretse imana igize gutya ari amabuye yayo ikayagira ibishoni ibishoni bavayo nta wakongera kumva n'isasu urivuga barwana bafite
barwana bafite baba barwanira iki bagasigara no gutaka bwera ibyo ako wagize ngo igituma kongo idatekana niki nari amabuye ifite ni buriya butunzi ifite ibihugu byinshi bya Afrika birayashaka ibihugu byinshi by'Iburayi birayashaka ibihugu birarengana ibihugu byinshi by'umurengerazuba bw'isi birayashaka ibihugu nibwo twavuga ngo kongo yateka ibihugu ntago byaza ngo byica umuturage kugira ngo bibone amabuye oya bitamwica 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 aba ari ibihugu byikana n'arangi ngira ngo iyo bagutegetse ngo wote wo aba bameneshe ugatangira kubamenesha no kubarasa no kubica ugira ngo bikozwe nandete wo ni wa wundi wagutegetse ntubikoze yavuze ushyira mu bikorwa bibaye wakwica gitera wakwica iki cy'umutare ko siko byumva wakwica cy'umute ntago ariko mbyumva nk'umuturage wakunze kera urimo guhunga ubu ngubu bagahunga muri mu burasirazuba hariya yewe hari utazi ko nabawe yabamo nubwo butakaje bakamubwira ngo butaka bwa butemo burimo amabuye bareka yareka bakicukurira akomeza agatindahara urimo urumva ah ntuse yagiraga abaturage bakunga gufata urugero hano iwacu mu Rwanda iyo wubatse inzu hano bakaza bakabona amabuye agacuka amabuye bakwimura gutyo barakwishyura ukagenda uwo muturage we kuki batagira ibyo amagara nta kibazo nawe bamuza ukabimukura mu cyumba bamuhaye amafaranga ntabwo yabura kujya ngo naceceke bikagenda neza kwe ko nahura abantu baza kurwanira amabuye hano dufite se no kwereza zahabu aho ngaho kuvuga ngo ntabwo zotagira nakwereza igihugu gifite uburyo cyubatse gifite uburyo cyubatse ariko uyu munsi u Rwanda n'abanyarwanda baciye mu ntambara nyinshi nyinshi byabahaye isomo ni ukuvuga ko nta butunzi twebwe dufite ariko kongo izimazemo imyaka ingahe irenga 30 ese mbere yaho byo byari bimeze bite muzambariza amakuru mbere yaho ryari yari imyaka 30 ishize mehera ku bwa nta ntambara zaba mehera ku bwa Mobutu intare ya Zaire nta ntambara zabagayo nose ajya kwa kabe ajya kwa kabanyamurenge ubwenegihugu sibwo ibintu byatangiye ngayinyumvira nibwo ibintu byatangiye bitangira sibyo zina none se muri kari agace ubwo rero no kunambara shikara nambara shikara muzi ugira ngo niyeke kwari yavuba nga nta n'imyaka ingahe itambutse 40 na ko nta yirimo